Bamutwariye umugabo. Bamutwariye umugabo. Bamutwariye cyane. Fabrice, abanyamakuru rero. Ajyaga nifatira inkuru, ntaribi. Bamutwariye umutungo wowe. Iyo filime nawe uri gufata, ujye kuyifatira hirya. Nta foto, nta cyabaye, nta foto. Ibi byaje kuba byagaragara mu isoko rya Byumba mu karere ka Gicumbi, aho iyi ndaya yambaye akajipo k'ubururu yatwaye uyu mugabo wambaye akagofero k'umutuku. Ubwo rero bari barimo batembera mu isoko rya Gicumbi, niko baje gukubitana n'umugore, umugore w'umugabo, hanyuma umugore ashaka kurwana n'iyo nshoreke. Niko rero byaje gukurura impagarara, abantu barashungera, ndetse n'umusekirite aza gufata umugore kugira ngo batabasha kuba barwana. Ikibazo cy'indaya ni ikibazo kimaze guhangayikisha abagore benshi, aho mu gihugu cyacu bimaze kugaragara hirya no hino yuko indaya zirimo zitwara abagabo b'abandi. Iki ni ikibazo rero kimaze kugira ireme, aho abagore bose bavuga ati izi ndaya zirimo ziradutwara abagabo, ariko nazo zikaba ziri kwihagararaho zivuga ati baba babuze ibyo bakeneye, hanyuma bakaza kubidushakaho, mwebwe ntago muzi kubaha keya. Uyu rero ni umugabo watwawe, uwo ni umugore wamutwaye, uwo ni umwana ugaragara ko akiri mutoya, bose baracyagaragara yuko bari mu myaka mikeya, nta n'umwe urimo mukuru, yaba ari iyo nshoreke ndetse ari n'uwo mugore, bigaragara yuko bose urugo rwawe rukiri rutoto, aribwo bari bakiri kwiyubaka. Uwo rero unyonyomba wambaye akajipo k'ubururu niyo ndaya yatwaye umugabo w'abandi, naho uyu nguyu wundi ureba urimo kugenda ni umugabo watwawe, uwo nguwo wambaye akagofero k'umutuku. Umugabo bamujyanye. Umugabo baramujyanye, bamutwariye umugabo. Bamutwariye umugabo. Bamutwariye. Mu bice bitandukanye tugicukumbura izi nkuru, njye nitwa Ice Boy nyawe, ndabashimiye.